Umuntu umwe yari umumama w'umupfakazi wabaye mu ideni, riramunanira kuryishyura. Bagiye guteza cyamunara, gérant wa banki aramubwira ngo: "Wowe dore urimo miliyoni 3, shaka 500 tumanure ibipapuro, ubundi uzigurishirize, niwigurishiriza bazaguha menshi." Ati: "Si 500 yo ndayabonayo?" Yibwira inama yo kujya kuguza umuntu wari uwo muri famille y'umugabo we. Amusanga mu mangazini, ari umukire. Aramubwira ati: "Bite?" Ati: "Ni byiza." Ati: "Kuze kundeba mu gitondo?" Ati: "Mvuye muri nibatura, ariko nanjye kureba ngo tuguze amafaranga twishyure banke, bareke twigurishirize, tuzakwishyura, twishyure banke, wenda tugure dusagure ikibanza nje n'abana, urabizi." Arangije aramubwira ati: "Umva nkubwire, reka babakiriye mbahe vuba ibintu bagende, tuvugane." Arangije arabaha, baragenda. Mu kanya aramubwira ati: "Ngaho igira hino." Aramubwira ati: "Rero ushaka angahe?" Ati: "Ni 500." "Urimo angahe?" Ati: "Ni miliyoni 3, ariko ni 500 nari nshaka yihutirwa." Aramubwira ati: "Rero humura, ndaguha izo miliyoni 3, ndaziguha." Umudamu atamena, ati: "Asante." Undi ati: "Ziburetse kwititiza." Ati: "Iryo titira ryawe." Ati: "Barakora n'icyo mpfa namwe, ibintu byose mwamutitira muri Jésus contrôle." Umudamu ati: "Si kuba nujujwe ni icyaha?" Ati: "Si ukuzurizwa no mu iduka ryanje, upfa kuzurizwa n'aho umubonye." Umudamu aravuga ati: "Aho ibikoreye niho tuyishimira." Kandi nta cyaha yari akoze kuva yari yujujwe rwose, ariko nuko yari yujurijwe imbere y'umuntu utabizi. Aravuga ati: "Rero icyo ngiye kukubwira, njyewe urabyibuka uri umukobwa nzanye na mubyara wanjye kuza kukureba, aje kukunyereka ko mwakundanye." Ati: "Yego." Ati: "Urabyibuka aha twagusanze?" Ati: "Yego." Ati: "Burya nkikubona nahise nkurarikira." Ati: "Nuko mwari mwaramaze gukundana, numvaga namukwaka." Ati: "Ariko kuko ari mubyara wanjye," ati, "ndamwihorera ngo agutware." Ati: "Burya no mu bukwe bwanyu nari ndangaye, nza nkureba nkavuga nti yaramuntwaye." Ati: "Rero hashize iminsi mbona arapfuye." Ati: "Ntegereza ko urampamagara biranga." Aravuga ati: "None dore gashigira kunzaniye, urankeneye." Aravuga ati: "Rero uhumure, miliyoni 3 ntuzazinyishura, ngiye kuzibara neza, nzishyire muri enveloppe, nzishyire mu modoka, ngiriye imodoka yaje, turajana aho turaryama, ninjye urahishyura, irari ngufitiye nimara gushira turabyuka, ufate miliyoni 3 uje kwishyura ideni, ntuzanyishure, nanjye biraba birangiye." Umudamu aramwitegereza, ati: "Ye." Aramureba, aramubwira ati: "None se reba hano nkubwire." Ati: "Mbwira." Ati: "Wabona uzanze." Kandi aramubwira ngo: "Utekereza ko nshobora kuramira amatafari kuyateza cyamunara, nje nkiteza cyamunara? Ninde wakubwiye ko hasi ari nje n'amatafari? Ninde uhenze? Njyewe nange ko bateza amatafari cyamunara, niteze cyamunara." Aramubwira ngo: "Sinigurisha koma." Nyeganyeza uwo mwicaranye, umugore uti: "Sinigurisha." Ariko nusanga wigurisha ntubimubwire. Agaga wibesha, nuba wigurisha ntubivuge, ariko niba utigurisha mubwira uti: "Sini."